Nk'ubu Imana ikoze ibitangaza, ikaduhuriza mu ishuka hakiya Mungu, mabuja, najya gusenga. Ese yaka, nta mwana ufite ubu? Ntabwo uratera inda indangamirwa? Aza gutekinika rwose, tumaze kurya twaza kureba ukuntu wansamuza koko. Ni ukuri Yakabijyemo neza, njye dukora ubukwe. Abajaruma, iyi niyo cano ngezeho rwose, bagabura rwose, mabuja, hakiya Mungu muragabura. Abandi kugabura wapi? Mabuja rwose, abandi rwose Abandi nta hantu twaranze. Haba no kuri cano nagiye nyuraho zitandukanye, nta hantu nari narya special nk'iyi. Banza uryonze tubwire ukuntu imeze. Uyu ni umureti pe. Ni special se ko ari njye wayikoze, yaka? Mabuja, urapiga pe, uzi guteka hakiya Mungu. Ni special, njye wayikoze pe. Harimo sosiso, harimo ifiriti, amagi, ibitunguru, pavuro, ibintu Uzi nk'ibyo. ko ibiryo umuntu abiriye kabiri gatatu, ni ukuri ko Imana naba nabyibushye, naba nazanye amatuza rwose. Ese tukikorera ubukwe se? Mabuja, buriya wanyemera se? Ntakwemera, nturi umugabo. Mabuja, ni ukuri ko Imana yakwigurira byeri. Ubona ntarenze indangamirwa? Rwose ntabwo ubyibushye cyane, ariko ibuno nabonye ari sawa rwose. Uri muremure, ariko nabonye ibuno rwose riri kuri nimero 4. Ese yaka, ubundi ukunda umukobwa ukunda abakobwa bameze gute? Ah, ubwo si indangamirwa. Uretse gato, ni mu kiganiro, ndi ku meza, ni mu kiganiro, bumbabariye gato rwose. Yaka, ntabwo ari indangamirwa? Ntabwo ari indangamirwa. Kagiye yaka, ubundi akunda umukobwa umeze gute? Undi umukobwa ufite ikibuno nkawe gutya rwose, icyo kibuno ni sawa. Ni sawa. Ikibuno cyawe Ariko rwose sinakurushya. Ikibuno cyawe rwose kiri kuri nimero 4. Ikindi noneho uri muremure gusa, buriya mushuka twareshyara. Oya, hari ahantu barareshya, yaka. Uyegeye. Hariya umva ni imbere imbere. Ubu na nzovu yahagera neza. Cyane. Eh? Nzovu nawe yahagera rwose. Abaje, ariko rero nawe uri muremure, uri muremure, ariko ikintu Uzi ko nshobora kuba ngusumbaho akantu gato cyangwa ikintu unsumba. nagukundiye ni ibuno. Ibuno ririmo neza pe. Ibuno ryo ni sawa. Yakakunda umukobwa ufite ikibuno, ubwo umukobwa udafite nyashi akuna kitu. Wapi. Nta kintu Nta mwavugana. kintu twavugana. Ni umukobwa uba unanutse, ariko ugasanga ibuno rwose riri kuri nimero 4 rwose, rimeze neza. Ateye neza. Usanga Imana yarimuparitseho neza. Hari n'undi mukobwa ubona ufite ikibuno, usanga ikibuno ni kinini ariko kirajagaraye. Ntabwo Ugasanga giteye nta neza. forme gifite, gitereye mu mugongo. Abakobwa nabo barahari. Ariko Ariko rwose uteye ni neza sawa. rwose. Uvuga ngo nk'umukobwa ufite ikibuno ariwe gikomeye, uze kuma basi ka promotion nkoreho. Ukoreho. Numve niba ryoroshye. Ni umukobwa ufite ikibuno kinini ariko gikomeye. Ubona utazi. Ukagira ngo undi, ugasanga afite amaguru ukaba se uyu mukobwa ni umudefanseri. Akina kuri kangahe? Akina muri Gasogi, akina muri Rayon, bikagucanga, akomeye kurusha furabe. Yaka, kareti se urama amanota angahe? Ntabwo guteka pe. Ndi guteka. Mhm. Ubwo rero nanjye birasaba ko uzantumira nkaza iwawe, ukagira ibyo unyereka, kuko niba twafashe umwanzuro wo kubana. Mabuja, uzansure rwose, ngewe nkwereke ukuntu nteka akawunga. Sibyo? Mhm. Yaka rero akabagize ati mvuye mu kiganiro, arabajyaniye shaka uzi ko nanzi ko wahagurutse ugiye kuntamika. Oya. Mbaba ni ukuri kw'Imana. Gutamike se? Nari nzi ko wahagurutse buri ugiye kuntamika, niyo mpamvu nahise nigize agatebe inyuma nkishyira mu myanya, kumbi yala. Yari hari umukunzi wanjye. Yewe, nyabitanga nkuyemo. Iyo butanye ikintu mukundira, urabona ko ateye neza, arabyibushye ahantu hose, afite n'agakara keza Ukunda. k'umwimerere. Ariko nawe.